mwaramutse nitica Danizo uno munsi tujye kwiga ubwoko bw'imitwe hari umutwe w'umuntu umutwe w'umuntu murabona ko umuntu gusa abantu bagira amagambo menshi murabona ko yasabye hari umutwe wa Sharijeri muri kubona hari umutwe w'abadepite abadepite bafite uruhare babaye abarinete banacecetse abadepite bagira amagambo make hari n'umutwe w'iterabwoba umutwe w'iterabwoba murabona ko akabatanuza n'imbunda hari umusirikare uri kurasa uyu ni umutwe w'iterabwoba so ni mutaye muzagaruka ejo muze kwiga ibindi uyu muti kwa rukwiga umutwe ubwoko bw'imitwe so uyu munsi rya isomo ry'ikinyarwanda twize amasano n'ibintu byinshi so ndagira ngo mbahe devoir mugende mumbarize mushaka ubushakashatsi ngo umukobwa wo ku mugabo w'umugore wo kwa sogokuru wanyu ubyara nyogosenge waso mwamufana iki icyo cyo kintu nshaka kumubwira tukiga secondaire ubuzima bwabaga bukomeye cyane nubwo mubona muri abanyeshuri mukagira ngo njyewe ndiye ndabyibuka neza nkiga secondaire kuko nikaga mu kigo cya private by the way nikaga mu kigo cya private ariko hari uburyo umunyeshuri mwicaranaga ukamenya ibyo yarariye abanyeshuri baratahaga bakajya kurya iwabo birumvikana umunyeshuri mwaricyana ngo tumenye ibyo yarariye tuvuga nk'umunyeshuri wari ifiriti ntabwo wabashaka kuba wamuyoberwa umunyeshuri waje ari ibijumba ntabwo wabashaka kuba wamuyoberwa umunyeshuri waje ari ibishyimbo ntabwo wabashaka kuba wamuyoberwa tuvuga iyo umunyeshuri yazaga ari ibishyimbo mwaricaraga kazana gatebe kwa hanze tuvuga umunyeshuri yari ibishyimbo muricaye yaje ari ibishyimbo wajyaga kubona ukabona abaye gutya ukagira ngo ni ukwishima kumbi ni ukugira ngo agire icyo asohora umunyeshuri wariye ibijumba rero yasinziraga ku ntebe ugahita umenya ibintu yariye umunyeshuri waje ariye ibijumba yasinziraga yasamye ukagira ngo ni imbogo umunyeshuri wariye ibijumba uwo ni umunyeshuri wariye ibijumba ariko umwana wari agafiriti yarasinzira ukabona ni ibintu biri romantike umwana wari agafiriti rwose akabagurutse ukamenya ko ari umwana wari agafiriti umuntu wari ukitira ishyimbo ry'imibaga wabimenyaga neza iyo mwajyaga muri tuwarete umwana wari imibaga mu gitondo muri tuwarete yahitaga ahinduka umumotari umwana yabaga afite nk'ibiro 20 ariko yageraga muri tuwarete akayita igisa ikenda kugwa hasi umwana yageraga muri tuwarete agahita ahinduka umumotari tuvuga umwana wariye kandi umumotari kuri ya moto ihinda niko yahindaga neza yatangiraga bimeze gutyo yatsa ambriyaje nyuma y'amasegonda nka 40 ukajya kumara uwo ni umwana wariye ibishyimbo noneho iyo byajyaga kurangira urabona ukuntu moto bayihagarika wajyaga kumva akajwi kavuga so abantu bose ibyo bintu byabayeho nk'abanyeshuri mwe ndabakomeje so dukomeje gusoma ni kwinjiramo oya nari nibagiwe kubabwira ikindi kintu cyambagaho nyiga segonderi ikintu bita igikoma nta munyeshuri wasibaga mu gikoma ndabarahiye kuko ubundi umwanya w'igikoma iyo wageraga nahitaga njya gusa nkavuga ati mana y'isi n'ijuru sinsangira cyane